bavandimwe nkunda Yezu Kristo akuzwe. Twageze ku cyumweru cya gatatu mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujia, umwaka C. Tumaze kubimenyera iki cyumweru cya gatatu mu bihe bisanzwe by'umwaka wa liturujia, iki cyumweru nyine cyahariwe ijambo ry'Imana. Papa Francisco yabigemye gutyo muri kiliziya, twifatanyije na kiliziya yose uyu munsi kuri iki cyumweru duhimbaza nyine ijambo ry'Imana. Ariko guhimbaza ijambo ry'Imana ntabwo ari ukurisoma nk'uko basoma ibitabo bisanzwe. Ijambo ry'Imana twakira dusoma rigomba kuduhindura nyine umutima. Dukunze kubivuga, nimba dusoma ijambo ry'Imana ntiriduhindure, turacyafite urugendo rwo gukora. Ijambo ry'Imana rero rihinduka ifatizo ryo gushishoza kwacu, gushishoza buri wese ku muntu ku giti cye, no gushishoza nk'umuryango nyine w'abemera ariwo kiliziya. Ijambo ry'Imana niryo riduherekeza mu rugendo turimo rugana Imana. Ijambo ry'Imana kandi twakira tukanaryumva tukanarikurikiza mu buzima bwacu bwa buri munsi, gitwibutsa ko dufite ubukungu butajya busaza na rimwe, aribwo Yezu Kristo wigize umuntu kubera twebwe. Kandi Yezu Kristo ni ijambo w'Imana wigize umuntu, ni ijambo uza agashaka ko tubana mu buri wese ku giti cye ndetse no mu muryango w'abantu ariwo kiliziya, umuryango yihangiye kugira ngo twese tuwubemo kandi twishimire nyine kuba aba Yezu Kristo muri uwo muryango. Ivanjiri uyu munsi rero nk'uko yanditswe na Luka iratubwira ibintu byiza cyane. Umuntu wakiriye ijambo ry'Imana, umuntu uba mu ijambo ry'Imana aba ari inshuti y'Imana. Nyakubahwa Theophile, ndakwandikira ibi ngibi, nanjye nakozeho ubushakashatsi kandi nabikuye ku bantu babyiboneye, babibayemo, kugira ngo nawe ukwemera kwawe gukomere. Nawe rero wibuke yuko uri inshuti y'Imana kubera ko wakiriye ijambo ry'Imana. Ariko ntabwo bihagije kuguma ngo ube inshuti y'Imana gusa, kuko nimba Imana ikugize inshuti, ahubwo ikohereza no guha ubwo bucuti ku bavandimwe aho unyura hose. Inshuti y'Imana ni n'inshuti y'abantu. Abantu nta kuvangura, abantu uko bameze kose ukaba inshuti yabo kubera ko wabaye nyine inshuti y'Imana, kubera ko ijambo ry'Imana ryakugize inshuti y'Imana. Ubwo rero iyo ubaye inshuti y'Imana wubaka nyine n'umuryango w'Imana ariwo kiliziya, ariwo uhuriwemo n'inshuti z'Imana aribo bakristo bose. Bavandimwe rero, tugerageze dukore ibishoboka byose kugira ngo iryo jambo ry'Imana ridukomeze, riduherekeze kandi riturememo ibitekerezo byiza byo gushakashaka Imana no kwibona cyane cyane, ariko tugashakashaka iyo Mana yacu mu bavandimwe bacu, twubaka ubucuti bukomeye kubera ko twamenye Imana mu ijambo ryayo, kandi kubera ko dukora ibishoboka byose kugira ngo Yezu Kristo jambo w'Imana wigize umuntu, ubukungu bwacu agere kuri bose, kandi buri wese abashe kwinjira mu mubano mwiza na Yezu Kristo ku giti cye ndetse no mu buryo bw'umuryango w'Imana. Nk'uko bisanzwe, mugende murebe ivanjiri y'uyu munsi nuko yanditswe na Luka. Ni ku mutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 4. Turasimbuka gatoya tugere ku mutwe wa 4, hanyuma duhere ku murongo wa 14 tugeze ku wa 21. Dukomeze rero tumurikirwe n'ijambo ry'Imana, turyakire nta buryarya, tureke riduhindura umutima. Ijambo ry'Imana ni impano Yezu Kristo yashyize mu biganza byacu, ariko cyane cyane ni impano Yezu Kristo yashyize mu mutima wacu kugira ngo riduherekeze kandi riduhindure. Ushobora byose rero nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.
icyumweru cyiza kandi urugendo rwiza mu ijambo ry'Imana.